ndabararikira igicandiro TV, igicandiro TV ni TV yanyu ni TV yacu aho muzajya mukurikira amakuru yizewe amakuru y'umwimerere muzakurikira amakuru y'umutekano mukurikire amakuru y'ubanye n'amahanga mukurikire amakuru ya politike ndetse n'amakuru y'imyidagaduro ngewe rero uzabibagezaho nitwa Ruhashya Egide tubahaye ikaze mwebwe mukurikiye igicaniro TV turi mu bihe bitoroshye turi mu bihe twibuka genocide yakorewe abatutsi ni mu 1994 tukaba rero tubwiye wowe cyangwa mwebwe mwahuye n'umusaraba muri genocide yakorewe abatutsi turabihanganishije ni mukomere ikindi kandi never again ni ibintu bitazasubira hanyuma kandi twibuke twiyubaka uyu munsi igicaniro tubafitiye abatumirwa abatumirwa bacu b'uyu munsi hari Jabo Utera hakaba na Alice Gaparaye Jabo Utera itangire dukwifuriza umugoroba mwiza kandi tuguhaye ikaze igicaniro TV murakoze Jide kandi murakoze na igicaniro TV kutwakira Madame Alice Gaparaye tubahaye namwe ikaze ku gicaniro TV murakoze cyane kandi nishemo kuri twe kuba twatumiwe hano murakoze cyane ntangiriye rero ku muyobozi abo ndagira ngo nkubaze nk'umuyobozi wa Rwandese Association ngire icyo nkwibariza kubijyanye nibyo turimo hano mu Bwongereza ariko ubwo ndavuga ni ku isi yose kuko abanyarwanda bose aho bari barimo bariguka ndagira ngo rero nkubaze ese kwibuka hano mu Bwongereza kwibuka mu Rwanda ndetse igikorwa cyo kwibuka ku isi yose kuri wowe ugifata ute iyo urebye icyo gikorwa cyo kwibuka iyi genocide yakorewe abatutsi mu 1994 murakoze cyane Jide mbere ko nsobanura cyangwa mvuga uko mbyumva kuri njyewe maybe nafata akanya ko gusobanurira abadukurikira batazi icyari cyo association dufite abanyarwanda batuye mu Bwongereza nkaba mvuga nk'umuyobozi nk'umuntu watorewe kuba umuvuga butumwa babo abanyarwanda bose batuye mu Bwongereza hari igikorwa twakoze hari kuri twabigenjeje kugira ngo twese tuzajye twisanga muri mu muryango umwe uwo muryango witwa National Association of Rwandan Communities numva n'abanyarwanda bose batuye mu Bwongereza turahura hamwe tugafata imigambi cyangwa se tugafatanya cyangwa se igikorwa cyose gikenewe kugira ngo umunyarwanda utuye mu Bwongereza yisange hamwe n'abandi ni association imaze igihe kandi ushaka ibisobanuro bihagije yadusanga no ku mbuga nkoranyabuhanga zitandukanye na website yacu nkaba ubu ngubu mpagarariye iyo association nk'umu bita chairperson ni position ugira for a period ariko ku giti cyanjye nkaba ndi umunyarwanda umunyarwanda utuye mu Bwongereza kandi nkaba ndi umuntu wabayeho mu gihe muri 1994 igihe habayeho genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda so mbivuga
cyangwa nsobanurira hari igice cyo kuvuga nk'umuntu nk'umunyarwanda wese ari we wese ukuntu abyumva ariko akabana kirageye uruhare rwo kuba nk'umuyobozungu ubumbire mbibona mu gute so ndagerageza kubivuga muri ziriya angle byiri n'ubundi birahuje kubera ko no kuba uri umunyarwanda cyangwa ukuva kuri umunyarwanda ariko cyambere na mbere uba uri umuntu nk'abandi bose humanity muri 99 muri 94 uko benshi babizi igihugu cyacu cy'u Rwanda habayeho genocide yakorewe kwica abatutsi yakorewe igamije ibyo ngibyo ngo yice bakureho barandure burundu abatutsi baba mu Rwanda cyangwa ku isi ni ibintu byabayeho uko mvuga arinde umuntu ukuze anabibonye nari mpari iki gihe nabwo ari igihe cyoroshye cyane cyane ku buri wese nk'umunyarwanda waruraho ngaho warubayeho icyo gihe wari muzima wari ufite ubwenge kuri twe abanyarwanda hano hose turi ku isi igihe tugeze muri aya matariki nk'ubusanzwe mu buzima ibyo waciyemo byaba ari byiza byaba ari bibi urabyibuka umva nabwo ariko ni nkaho ari inshingano cyangwa se devoir cyangwa se nuko ugomba n'imigenzo ya nk'umuntu wese buri wese mu buzima ibintu ucamo byose cyane cyane ibintu bibabaza ibintu bigukomeretsa ntabwo ujya ubibagirwa kuri tw'abanyarwanda hariho hose turi ku isi igihe muri ku kwezi kwa kane usubira mu kira gihe kukibuka ibyabaye buri wese afite ibyo yabayemo ibyo yaciyemo ariko ibyo bihe byari bikomeye cyane nta n'umwe wumvaga ko ari ibintu bishimishije ni ibintu biteye akababaro ni ibintu twibuka mu byabaye mu gihugu cyacu imyaka ibaye 28 years ariko nabo bituma ko twibagirwa ariko buri kwezi buri mwaka turibuka kwibuka ni sense ya sinzi kuruna bisobanura neza mu kinyarwanda ariko ni ikintu gikomeye ku buri wese umuntu wese uri umunyarwanda kuri buri kiremwa muntu bakagombye kwibuka ibi bihe u Rwanda rwaciyemo abanyarwanda twaciyemo si ibintu byo kwibagirwa si ibintu byo gushira ku ruhande ngo turakomeje ego ejo irahari buri munsi turagerageza tugenda imbere imyaka ibaye 28 years ariko icyo gihe tugomba kwibuka biraza ukabyibuka rwose ukabisubiramo ariko dufite iyo nshingano cyangwa iyo vision yo kubaka u Rwanda rw'ejo so rumwe importance yo kwibuka ni ikintu kiri gikomeye gifite kamaro kenshi kuri hanye nge nyine nk'umunyarwanda umuntu wabibayemo wabibonye nk'umuntu ya muntu as a human ariko cyane cyane no kuba umuntu ari hanze y'igihugu ntabwo ari cyo kimwe n'igihe waba uri mu Rwanda wasura urwibutso cyangwa se wasagira n'abandi waganira n'abandi mu kibukanyiza ukuntu byagenze ahana nk'aho mu mahanga icyo ngombwa ko igihe duhuje nk'abanyarwanda mu community cyangwa mu association turagerageza kugira ngo ibi bihe bikomeye tuzabe turi hafi ya buri wese kandi turi kumwe twese twibuka abacu bazize genocide yakorewe abatutsi muri 94 kandi dusana n'imitima Jabo urakoze cyane uduhaye ibisobanuro byuzuye kandi nibaza ko bishyitse ku mitima urabisobanuye byimbitse ubwo reka bitujyane mu kindi kibazo kuko niba tuvuga kwibuka nuko ubwo ngubwo hariho n'uburyo
murimo mubitegura noneho kibazo gikurikira reka nkibaze madame Alice Alice ngira ngo uri numuyobozi w'abanyarwanda batuye mu mujyi wa Newcastle akaba rero uwo mujyi wa Newcastle ariwo wahariwe gutegura icyo gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 28 abatutsi bazize genocide mu 1994. Madame Alice turagira ngo tukubaze ese inyiteguro igeze he ese muri kubikora mute ese ubundi kuki Newcastle mu mijyi ya hano yose yo mu Bwongereza byagenze bite kugira ngo noneho icyo gikorwa kigane mu mujyi wanyu wa Newcastle ngo uradusobanurira impamvu ari muri uwo mujyi ariko none uhita unatubwira n'uburyo murimo mubitegura urakoze impamvu ari muri Newcastle nta kintu cyihariye kihari nuko mu nshingano za NAC kuva ijyaho NAC nkuko Jabo yabisobanuye ariyo ni nkuko nabyita ibumbiro ry'amacommunity yose muri UK. Newcastle ni imwe mu macommunity 18 agize NAC. Noneho mu nshingano za NAC cyangwa mu byo muri gahunda za NAC harimo ko buri community yivumbiye muri NAC izajya igira igihe cyacyo cyo gutegura uyu muhango wo kwibuka abacu bazize genocide yakorewe abatutsi mu 1994. Kubera ko ari imwe mu bintu duha agaciro kandi tutazigera duhagarika. Kubera iyo mpamvu byaje ku murongo wa mbere niba nabyita ku bintu bya mbere twashize kuri gahunda ya NAC ko buri mwaka tuzajya dufata community imwe ikaba ariyo itegura kwibuka. Nuko urugero reka sinangirire kure nko mu 2018 ndumva ari Birmingham yashoboye gutegura icyo gikorwa. Muri 2019 yari Nottingham. Covid biraje ariko nkuko nabivuze nta gishobora kuduhagarika kwibuka abacu bazize genocide yakorewe abatutsi no gukomeza abarokotse cyangwa bacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi muri 1994. Kubera iyo mpamvu twarabikomeje mu 2020 byabereye Coventry ariko tubikorera online. 2021 byabereye ni Manchester ya hostinze icyo gikorwa. Uyu mwaka ni Newcastle. So nta kintu cyihariye cyatuba byavugwa ngo Newcastle ku kibo nuko ari mu muco wa NAC niko igikorwa gikorwa. Buri mwaka tuba dufite community imwe ihostinga kwibuka. Ikindi mwambajije ni tubiteguye gute bigize. Icyo nababwira ni uko turasa n'ababigeje ku mutozo, turabiteguye, turabategereje. Icyo twabasaba ni uko abenshi bagerageza kuregistaringa kugira ngo tubashe kubitegura neza tuzi umubare w'abazaba baje, ariko amarembo arakinguye, turabiteguye, ibintu byose biri ku murongo. Urakoze cyane Madame Alice. Bwana Jabo, numvise inshingano za NAC, numvise uko ikora. Noneho nk'abanyarwanda dufite inshingano zo kuzirikana amateka yacu kabone naho yaba atari meza
ariko noneho nk'umuyobozi ushinzwe NAC mu kuvuga abanyarwanda turi hano mu gihugu cy'Ubwongereza, ese NAC ikora ite kugira ngo igeze ubutumwa bwayo, igeze ayo mateka ku banyarwanda cyane cyane ku rubyiruko kugira ngo ruyamenye? Ni gahunda ki, ni muyoboro ki mukoresha kugira ngo ibyo ngibyo abana cyane cyane urubyiruko babimenye, yewe n'abantu bakuru kuko hariho ababa batarabimenye? Urakoze cyane ku kiriya kibazo. Wenda nunganira no kuri ibisubizo Alice atanze agisobanura ati nakitizwe na community zigeze kuri 14. Urumva buri community yese ifitemo umuyobozi uhagarariye abandi, uvugira abandi, umutumwa w'abandi, ukorera abanyarwanda batuye mu kariya gace cyangwa muri ya mugi. Alice akaba ari imwe muri abayobozi ba Newcastle. So abantu batazi mu Bwongereza ni mu majyaruguru, harimo imijyi itandukanye. So buri wese umuntu atuye hariya baba bafite, dufite ikintu twakoze structure cyangwa structures zifasha kugira ngo buri gace kagiremo abayobozi bageza amakuru ku abantu bahatuye, cyangwa se niba hari icyifuzo, ikibazo, kugira ngo bagisangize n'abandi banyarwanda bose batuye mu Bwongereza, habeho iriya koordinasiyo cyangwa se gufatanya mu gukemura ikibazo cyari cyo cyangwa se gusangiza amakuru n'abanyarwanda bose batuye mu Bwongereza. Bumva ko NAC ntabwo ugizwe na komite yayo gusa, ariko ni n'abayobozi batandukanye bari mu mijyi itandukanye, kandi ubuyobozi bwa NAC cyangwa se bwa community ni ubwitange. Ntabwo ari abantu bari aho ngaho bahembwa cyangwa se bari ku mushahara cyangwa ndo. Ni umunyarwanda wumva ko akunda igihugu cye, ashaka gukomeza gusangiza valeurs ze, ashaka gukomeza kwerekana u Rwanda urwo ari rwo. Ati ngiye nditanze, ndajya ntanga amasaha yanjye, ntangiye umusanzu wanjye kugira ngo tugire community. So nabo ngabo abo abantu bitanga, abo ba volunteers, abo ba leaders, abo abayobozi, nabo ngabo bafasha cyane cyane mu kugeza amakuru nyayo, mu gusangiza u Rwanda tuzi nk'umunyarwanda atari ubundi muntu tuvugira u Rwanda. Dufite abitanzi benshi, uhamagaje nka community zose n'abayobozi bayo turarenga abantu 500 bakora cyane bitanga, kandi bagakomeza bagashakisha n'inkuru bati bimeze gute bakageza ku bantu bose. Iyo new structure ya mbere dukoreraho, iyikurikiraho navuga cyane cyane wabaje ukuntu tugera ku urubyiruko tubasangiza amateka yacu. Amateka yacu cyane cyane ko mu myaka ya kera bumvaga ko amateka y'u Rwanda aranzwe n'ibikomere, aranzwe na Jenoside yakorewe Abatutsi, aranzwe n'abantu abanyarwanda batumvikana, abanyarwanda ku muntu utageze mu Rwanda utari umunyarwanda yumvaga ko mu Rwanda twirwa twicana umunyarwanda, mu Rwanda hari ubukene buteye ubwoba, amakuru adasobanutse ku bantu baba mu bihugu by'i Burayi cyane cyane ukurikira amakuru ku mateleviziyo z'ahangaha, ukuntu ishusho batanga ya atari u Rwanda gusa y'Umunyafurika, bakagaragaza umwanda ku muhanda nta nkweto yambaye, isazi ziri mu maso, ibimyira ku mazuru, bende ibyo ngibyo kandi byo bivuze umunyafurika, kubera ko ari bo babisobanurira atari umunyarwanda nyawe ufite uriya mutima wo kwitanga. Turi twe twenyine abanyarwanda batuye aha mu Bwongereza dukorana hagati yacu tugafatanya kugira ngo dutange ishusho nyayo y'u Rwanda, amakuru ayo y'u Rwanda.
histoire yacu ibyo twaciye muri 94 twagize genocide yakorewe abatutsi muri 98 muri 2020 tuya 2022 tugeze hehe nitwe dutanga inkuru cyangwa se dusangiza valeurs z'u Rwanda n'u Rwanda rw'uyu munsi na kuzaho da cyare cyane muri iki gihe turimo na no kuntu nkunda kuntu byandikwa mu cyano mu cyongereza cyane cyane when banditse ugivuze kwibuka ari amagambo ashatu bakoresha remember unite and renew remember ni kwibuka but what's the purpose of it that unity na nibyo tugaragaza nahanga mu bwongereza abanyarwanda as unity ni gute tugiye tukaba unity turibuka amateka yacu today where are we ni iki turimo turakora kugira ngo tube bamwe ariko tukaba dufite iriya vision ya renewing twiyubaka gute atari kwiyubaka dusenya kuri twiyubaka. So that is renewing purpose we're doing nuko nguko tugenda dukoresha technology cyangwa se imbuga ngoranya kugira ngo abantu bibagereho vuba ariko bitangirira n'iriya communication nk'umunyarwanda nkahaje ntuye mu majyepfo arisa tuye mu majyaruguru ariko vision cyangwa se ukuntu tuvuga u Rwanda birahuje umwongereza uba mu majyaruguru ntabwo ategereza ko ari njye ujya kumuha makuru buri wese munyarwanda hano ari abari we utanga ayo makuru y'u Rwanda nicyo cyo tugeza makuru kubayobozi batandukanye hanyuma mu bayufu dukoresha cyane cyane social media za Twitter za LinkedIn kandi ntabwo ari twebwe gusa mu bayobozi nabo ngabo ba youth ba the jeune babikora mfitemo benshi cyane mu ba jeune bacu nibo bari very active on the platform on social media ariko bagatanga makuru kubera ko yumvise wundi umuntu yabivuze umuntu wari uhari muri icyo gihe ibyabaye urumva twese kenshi turababyeyi kandi uziko inkuru uyu sangiza uva ku mubyeyi witwara ku mwana umwana ntabwo azajya kuvuga inkuru atigeze yigira ku mubyeyi ababyeyi bungu ababyeyi b'abanyarwanda tuba mu bwongereza dufite uriya mutima wo gusangiza abana bacu amakuru nyayo tubabwira historique yacu ariko tubabwira naho tujya nuko nko tubisangiza amakuru ku bantu bose dufite websites dufite ikinyamakuru twandika buri 2 weeks kitwa ubuhuza wagisanga online kugira ngo dusangize amakuru n'abanyarwanda bose inkuru nyayo inkuru the real story biba mu Rwanda nuko mutumva nk'abanyarwanda ukuntu valeurs z'u Rwanda zimeze. Wakoze cyane. Noneho ngaruke kuri Madame Alice muri uko gutegura iki gikorwa cyo kwibuka ku nshuro 28 n'umunani genocide yakorewe abatutsi kikaba kizabera aho muyobora Newcastle ubusanzwe tumenyereye ko hari abatangiza igitambo cya misa hariho abagira uko bahura bakaba bari hamwe hakagira inyigisho zitangwa cyane cyane wende ngo bahereye ku mateka y'icyo gihe rimwe na rimwe bakajya inyuma rwose ahubwo bakaba banareba bati ubundi bijya gutangira ni iyihe mbarutso cyangwa se byubatswe bite ibyo bintu kuko ntabwo buriya genocide turabizi neza ko ntabwo ari ikintu cyaje gukitugweho gutyo gusa mu gihumbi 1994 ahubwo genocide yakorewe abatutsi burya ni ikintu cyubatswe uhera mu myaka ya kera kigenda kiza bacyubaka hanyuma yabaye muri mirongo mu gihumbi 1994 niyo bise nka rurangiza yari yo gukuraho burundu
none mwebwe muri icyo kintu murimo mudutegurira muri icyo gikorwa cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi mu byukazo haba harimo ibitandukanye nuko tujya tubibona ese niba atari ibanga haba mwatubwira uko mutegura mwatubwira abazahagera icyo bazabona cyangwa se igishya kidasanzwe ndagira ngo uganirire abanyarwanda bakumva cyane cyane abanyarwanda bo mu Bwongereza bazakwitaba yewe n'abatazahagera bakabatwumvira handi ariko nibura bamenye ibizakorerwa n'iyo kosa uko biteguye umwihariko navuga mbere y'uko mvuga wenda batumiwe nuko nkuko mwabibonye kuri invitation cyangwa ku ma social media nka Twitter cyangwa Facebook n'ibindi bizakorerwa kuri Newcastle University icyo ni ikintu cy'umwihariko nkuko mubizi wumva ni ikigo cy'uburezi amateka yacu azaba yinjiye mu mateka y'icyo kigo tuzaba dufite inzobere mu bushakashatsi bwa kuri genocide ariko none kuri genocide zose zabaye ku isi ariko by'umwihariko uwo twatumiye twebwe uzaba uri mu ba speakers no muntu wakoze ubushakashatsi nubaki burimo ariko kuri genocide yakorewe abatutsi muri 1994 ubwo uwo nguwo numwe no mubarimu bo kuri iyo university ya Newcastle numwe no muba expert bacu ni kimwe mu nakwita navuga ko n'umwihariko kuri kwibuka zose cyangwa uko twagiye tubikora mu yindi mijyi yose yabereye hano muri UK kuri Newcastle navuga ko ari ikintu cy'ingenzi kuri twe kandi by'agaciro kubera ko ari abanyeshuri ari n'abarimu ari n'abakozi bo kuri iyo university bose bishyize hamwe bagiye mu kwiga amateka baba bashakisha no kumenya batangiye already kubyiga no kubishakisha kugira ngo bazaze no muri uwo muhango bazi ibyo bajemo banabyumva bari no mu bantu bakomeza no kugira icyo bavuga ku ma social media mu gihe batanga amakuru atari yo babonye adahuye n'ibyo bo bamaze kumenya bivuga ngo kuri iyo Newcastle University amateka yacu yafunguriwe umuryango azasomwa nkuko ari university ikomeye cyane muri ibi bice bya Nofi ni ikintu twishimiye kuba tuyiteguriye muri icyo kigo bizatuma abapfobya for example abapfobya n'abandi bose bafite intego nka hano muri Newcastle byo babyibagirwa kuko si n'abanyarwanda gusa bazaba bahangana nabo noneho ni n'abanyagihugu bo muri uyu mujyi kuko bazaba babifite bari no mu bantu bari kudushyigikira cyane ko tugira Memorial Stone yubakwa mu buryo bwihuse ni ikintu kidushimishije kandi kiduhesha ishema nk'abanyarwanda batuye muri Newcastle naho uburyo bundi buteguwe tuzaba dufite abashyitsi bakuru dufite abameya mu mijyi ibiri Newcastle navuga ko ari nationi nka hariho imijyi itandukanye ku mpande zose ariko mu ikomeye uhagarariye umujyi wa Newcastle wose akaba ari Lord Mayor ni umushyitsi mukuru tuzaba dufite dufite na Mayor wa Gateshead nawo ni uwundi mujyi nawe azaba ari umushyitsi mukuru aba MPs nabo tuzaba tubafite nk'aba speakers noneho tukagira n'umushyitsi wacu mukuru High Commissioner Ambassador Johnson Busingye ubwo murumva ko noneho tutibagiye ko dufite n'abanyarwanda bose bo muri UK bazaba batumiwe muri uyu mujyi murumva ko bitazaba ari nk'ibintu bisanzwe dusanzwe dukora buri munsi yego ni kwibuka nk'uko twibuka buri gihe abacu bazize genocide yakorewe abatutsi ariko tukanakomeza
cyitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi muri 1994 tunahura cyane cyane ko hari hashize imyaka ibiri tudahura amasuku yandi izaba ari n'ubundi buryo bwo guhuza abanyarwanda bakatwafatana mu mugongo kuko bitari byoroshye muri iyi myaka reka iki kibazo nkiguhe nacyo ukidusubirize hamwe ese mujya mutekereza ko ibi bihe ari ibihe bibi ku banyarwanda ari ibihe bikomeye cyane ku bantu bacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi bityo bikaba byaba ngombwa ko cyangwa se bikaba byashyikira umuntu ko ahura n'ihungabana noneho uko guhungabana kwe kukaba kwatuma na wahura n'izindi ngorane ziyongera kuzo yari afite bitewe n'uwo munsi ese iyo bibaye cyangwa se niba atari kibaye muri uwo mwanya ariko muri uku kwezi hakorwa iki kugira ngo mufashe abantu bahura n'ihungabana se mubegera mute mu buryo bwo kugira ngo abo bantu mubafashe kuko ubuzima bwa hano iburayi turabuzi binashobora ko hari igihe usanga ari na wenyine cyangwa se ugasanga nawe ntabashije kubivuga avuga ati nyabuna ni mu ntabare kuko ntabwo rwose mfite ugukomera muri jyewe mwe rero nk'abantu bari gutegura icyo gikorwa mubigenza muti muhuye n'izo ngorane za gutyo yageze uko dushoboye kubaba hafi mu buryo bwose bushobotse cyane cyane nk'abe niba muri iki gihe twavuga ko ari bake basigaye baba bonyine ariko nko mu batuye mu baba bonyine cyangwa bafite abana ari imiryango nabo bakeneye kutubaba hafi kuko ni igihe nabo ubwabo batabasha gukontrola kandi iyo ufite abana hari igihe batanabyumva so muri icyo gihe tubaba hafi tukabasura cyane cyane ko ubu ngubu noneho binemewe mu gihe cya pandemic byari bigoye kubageraho ariko telefone message kunyura ku rubuga komanga akumva ko atari wenyine ntitugomba kwirengagiza ko moralma kumva ko ari bonyine moralma barabyumva ntacyo twabikoraho ariko tubarinde kumva ko bari bonyine physically batubone kenshi bumva amajwi yacu message se n'ibintu nasanze bifasha benshi cyane cyane ko muri community yacu n'urugero nafata ya Newcastle majorite dufite yaba members bacu na bacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi muri 1994 abo ngabo rero twaje gusanga aribwo buryo bworoshye kubaba hafi nta uzagutelefona ngo ndagushaka ahubwo nitwe tugomba kubasanga nasanze bikora kandi byafashije benshi kuba tubereka ko tubari hafi niyo waba utabashije kujyayo ukamutelefona cyangwa ukamwohereza akamesaje birabubaka ni ikintu tugomba gukomeza gukora Bwana Jabo Butera ijambo twibuke twiyubaka iri jambo riragaruka cyane mu kwezi kwa kane turaryumva kenshi ndagira ngo nkubaze nk'ahangaha mu gihugu turimo nk'aha mu Bwongereza nake mubereye umuyobozi iri jambo rijya mu bikorwa riti ni gute abanyarwanda batuye hano mu Bwongereza mubasha kubafasha kwibuka ariko baniyubaka urakoze cyane kandi ni ikibazo kigiye gusa n'icyo wari umaze kubaza Alice mu kanya nk'abanyarwanda nka association cyangwa se ihuriro ry'abanyarwanda bose ni gute tubigenza kugira ngo muri iki gihe cyo kwibuka tukibuka turi kwiyubaka ariko hariho so no kwibuka mu gihe haba hari abantu
bahungabanywa cyangwa se kubera kwibuka icyo gihe ni gute tubigeraho kugira ngo tubafashe. Yari se yabisobanuye neza, nari ngiye kongeraho n'akandi ko hari na task force, hari group y'aba abantu bafite mu buyobere, hari inzobere muri mental health how do you call it, psychological support. Kubera n'ibihe bikomeye, ntabwo ari byoroshye, kandi bikomerera abantu ku ma levels zitandukanye. Wabibonye, n'uwabibayemo, n'uwabibwiriwe, ntabwo babyumva kimwe cyangwa bibageraho kimwe. Na niyo mpamvu twatangiye dusobanura iriya mpamvu kubera iki ari igikorwa gifite valeur cyangwa importance cyane kuri Abanyarwanda, kuri twebwe Abanyarwanda mbere na mbere. Kubera ukwibuka kwanjye ntabwo ari kimwe no kwibuka k'umuzungu utabibayemo, wabimenye kuri televiziyo cyangwa se yabibwiwe n'uwundi muntu. N'akababaro cyangwa se ukuntu bikugeraho biratandukanye ku muntu wabibayemo, umuntu wapfushijwe, umuntu warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, biratandukanye n'ukuntu buri muntu wese. So muri nake collaboration with Newcastle community niwo yorganiza, dufite task force ibishinzwe ibyo ngibyo. Ni kimwe na safety, ni kimwe na security, ni kimwe na nta muntu uzabura amazi, nta muntu uzabura umuntu umutabarana. Kwitegura twariteguye neza kugera aho ibyo byose, kubera imyaka tubimazemo na experience, ibyo byose byarateguwe. Services za support zirahari, nk'uko Alice yabivuze, iriya continued support conversation irahari. Si igihe gusa muri iki gihe ariko, cyangwa se kubera ko turimo turategura igikorwa na ariko ni ihoraho. Tukomeza tuganira nabo, kandi nakongeraho ni itariki, benshi ntabwo bashobora kuba batibuka itariki tuzakora iki gikorwa, kuri tariki ya 30 z'uku kwezi mu mujyi wa Newcastle, kuva saa 7 zo kumanywa. Ariko details indi Alice araza kuzibaha, kubera ni wowe kuorganiza hariya nka city. Icyo kibazo cyo kwibuka twiyubaka ngira ngo kiri kubye muri iriya zatemeje nari navuze kare, renewing. Kenshi usanga amateka umuntu yabayemo hari ukuntu yakugusha mu kuguma muri iyo myitwarire. Ibyabaye muri 94, Jenoside yakorewe Abatutsi muri 94, buri wese, buri umuntu ya muntu wese, na niho yamvuga yavuye never again, twihaye izo nshingano cyangwa se twiyemeje ko ntabwo bizongera. Ibyo ntabwo bizongera, ya never again izashoboka gusa niba turimo turiyubaka kuri today. Uko kwiyubaka ni nayahe amateka cyangwa se abana bavuka ubu ngubu tubabwiza ukuri ibyabaye, cyangwa se abantu baracyakomeza mu byari inyuma bavuga bitabaye. Na niho sinzi ko turi bugire opportunity yo kubiganiraho. Hari abantu bagenda bapfubya Jenoside yakorewe Abatutsi kugira ngo bayobe batangire kuyobya abantu mu bitekerezo. Bakomeje uko nguko tuzisanga dusubiye hahandi twari turi muri 94. Nk'abayobozi banake nkanake nka association y'Abanyarwanda, dutanga amakuru cyangwa se amactivity dukora afite iriya intego kugira ngo Abanyarwanda biyubake, babe unite with that vision of building ourselves strong enough kugira ngo ejo hazaza habe heza. Nicyo ivugo yo kwibuka, kuri kwiyubaka ni ngombwa cyane.
and niyo izatuma tudasubira hari nyuma cyangwa se iyavugo never again stays in place kwera ko tutabikoze uko nguko nire never again ntakimaze twibuka tutari kwiyubaka naho tuzagera irango nuko nko byumva wari ubikomojeho uvuga uti hariho nabapfobya biteye rwose agahinda nyine kuko banashakisha igihe kibi cyane bashakisha igihe turimo kwibuka nyine aho twibuka genocide yakorewe abatutsi mu 1994 none hakaba ari bwo banakaza umurego mu kuzana icyo kintu cyo gupfobya agapfobya ibintu zineza hariho nabagera aho rwose ahubwo inyito bakayihindura bakabyita ukundi noneho ababi rwose bo bagira ngo bakanayihakana completely bakavuga ko itabaye cyangwa se ahubwo umugore witwa Deborah Kayembe no mu Kongoman no mu rector muri university ya Gimbo agafata abantu bahagaritse genocide akabitirira kuyikora nk'uyu nguyu abari umuntu uri gukorogoshora abantu mu mutima za mambu bicishaga abantu we arazizana kongera akanyuzamo nk'uyu muntu abari umuntu mubi cyane ibyo gupfobya rero birahari cyane bikabije kuko hari abanyura kuri social media hari abanyura kuri mu binyamakuru byanditse hariho nabavuga mu minsi yashize ngira ngo mwarabibonye benshi barabibonye aho witwa Susan Uwineza yagize gutya turi kintu aho ngaho kaba bisubiramo ngo age muri details zabyo umuntu yabamuha agaciro adakwiye none azana avuga ko azaba ari kuri University ya Manchester yavugaga ko ari tariki 26 ngo bisaba ari saa 8 avuga ati 26 z'ukwezi kwa kane nyine kwa kwezi twavugaga muri uyu mwaka ati noneho ati ibitabo byanjye bigasohoka bikajya hanze hari naho yari yavuze ngo azaba ari London nk'aba bantu abari abantu bo n'urukoza so ahubuye ikintu aho ngaho agituye aho ngaho kugira ngo yandagaze genocide yakorewe abatutsi ayifobye ayigira uko ashaka kandi nyine agashakisha muri kwa kwezi abantu baba bafite imitima yoroshye kuko imitima iba ibabaye none mbabaze bayobozi te babanyarwanda mutubwire ikintu nk'iki ngiki cyo gupfobya ikintu cyo guhakana genocide yakorewe abatutsi yabaye mu 1994 ikintu cyo kwita amazina bakayita amazina atari yo bakayigira double genocide bakayi uko bashaka hanyuma kandi noneho hakaba n'abahakana nyine kuko twavuga mu bigenza mute mu byifatamo mute mubwira abanyarwanda iki mu bigisha iki mubabwira ko ibyo ngibyo ubusanzwe baba bagomba kugifatamo murakoze cyane Jean kandi ugize neza no kuvugana amazina y'abamwe na bamwe bagenda babikora cyane cyane ahangaha mu Bwongereza urumva ko kuba turi mu mahanga cyangwa se mu gihugu cy'Abongereza hari ukuntu bantu babona izo opportunity cyangwa se umwanya wo kugerageza ngo bahindure cyangwa se bavuge amateka atari yo y'u Rwanda rwacu twebwe abanyarwanda tuzi nkuko twabivuze twibuka twiyubaka ibyo bashaka kugiramo ni tuve kuri ya gahunda yo kwiyubaka kugira ngo agutoneshe mu kiriya gihe urimo uribuka ibyabaye uzi neza ibyabaye uzi neza ko habayeho genocide yakorewe abatutsi agafata icyo gihe muri icyo gihe uwo munyarwanda wahabaye uzi amateka yariyo akabivuga bitari byo akajya kubesha cyangwa se akabipfobya
kugira ngo akunde akubabaze wibagirwe kwibuka wibagirwe byabaye uje mu ngwano nawe benshi ibyo bintu barabikora ariko si benshi nk'aho abanyarwanda bafite umutima bazi u Rwanda neza abanyarwanda nyarwanda tuzi amateka y'u Rwanda kandi twiyemeje kwibuka twiyubaka ni bake cyane babigenda muri gahunda ariko n'abari abake umuntu agomba kubi nk'umunyarwanda wese uzi hano tuvuye n'ahantu turi kujya tuzajya duhagarara tubivuge uko byabaye nta muntu ni bake cyane bajya guhangana ati nkuko wabivuze nka jenoside yabaye cyangwa habaye jenoside da wanabivuze tugitangira jenoside ijya kuba muri 94 cyangwa se apoje yayo benshi niyo abantu bazi ariko umunyarwanda nyarwanda urabizi aho byatangiriye ntabwo ari 94 ibintu byari byapanzwe kuva kera tugiye mu mateka ntabwo wajyaga mu ishuri kubera ko uri umututsi fatiraho ngaho hari ahantu udashobora kujya kubera ko uri umututsi ayo mateka ntabwo bavuga kugeza aho twageze kuri ya extreme yacu bageze aho kwica umuntu wese uri umututsi ibyo byose n'amateka yacu nkuko wabivuze hari abantu cyane cyane muri ibi bihugu turimo reka tufate cyane cyane ku gihugu cyaza dutuye mu Bwongereza bari kugerageza kugira ngo badutoneshe muri ibi bihe agashakisha muri iki gihe umwe ufitemo akababaro uri muri ibuka ibyabaye uri muri ibuka jenoside yakorewe abatutsi ati reka nkomozeho nanjye nshyireho akandi kantu gatuma ababara yibagirwe kwiyubaka niyo mihigo bafite nicyo nicyo bashaka kugeraho kugira ngo wibuke wibagirwe uwo munyarwanda kwiyubaka so ntabwo twagwa muri ya mutego nk'uko wabivuze nkuri ya mudamu wa Edinburgh yabiteretse aho ngaho muri Twitter ariko ntabwo bihagarariye aho ngaho twarakomeje turabikurikirana abayobozi b'abanyarwanda bafite ijwi ry'abanyarwanda turimo turandikira university hamwe n'izindi organization dufite na high commission aho ngaha turakorana twese nk'abanyarwanda turahaguruka tuti oya amateka murimo muravuga ntabwo ari yo nitwe tuzi amateka y'u Rwanda nitwe tuvuga amateka y'u Rwanda kandi amateka y'u Rwanda cyane cyane muri iki gihe ni jenoside yakorewe abatutsi muri 94 nitwe tuyazi nitwe twibuka niyo mpamvu iki gikorwa tuzakora kuri tariki ya 30 z'uku kwezi Newcastle ikimwe mu bikorwa kugira ngo tugaragaze ukuri n'ukuntu tuzi u Rwanda rwacu nicyo dushaka kugera ku Rwanda rw'ejo ariyo kwibuka twiyubaka dusubira kuri ya Unite Remember Renew nizo valeur duhagazeho kandi nibyo njye dukomeza kwigisha nabonye uyu Susan Phil Clark uri muri board hari yagombaga kuvugira nawe yamwamaganye rwose yanabugize umubeshya avuga ati uyu muntu terimo aratuburira abantu umuntu ugomba kuba atari muzima kugira ngo ahimbe ikintu makiriya so yabishyize ahagararwa rwose abi Twitter ishyira hanze madame Alice wagira icyo ubivugaho kuri ibyo twavugaga byo gupfobya nunganiye ku byo Japo yari yamaze kubivuga iyo ni intambara ihari igikomeza nk'uko mu kinyarwanda niba ntibeshye bavuga ko iyo ibuye ryagaragaye bitica isuka abo bantu barazwi ibyo bavuga turimo kubyumva
ubwo kubishakira igisubizo ntabwo ari intambara ikomeye kuri twe uko nkuko jambo bivuze kimwe mu bintu bya mbere no kwibuka kuba bizabera biba ku mugaragaro hanyuka so tuzakora walk to remember kumva tuzaba turi mu muhanda dufite za bana keretse udashaka kumva bwazabyumvira ikindi birazwi ko ubu ngubu intwaro bafite ni social media barabizi ko bidashoboka ko bazasubira aho batangiriye byararangiye ayo mahirwe nayo bagifite ubu ngubu bitwaza izo social media kandi turahamya ndanabihamya ko abanyarwanda bo muri UK ari abahanga kubarusha kuri urwo rwego ubwo ni ukuvuga ko ntabwo badufite baraninaniriza ubusa nk'uko birimo kugaragara byagaragaye ibisubizo biratangwa iziba hari na n'uwagerageje gukomeretsa umuvandimwe inyungu yayibonye kuzibloka nabyo ntibitunanira inzira zose turazizi tugomba kunyuramo icyo twakwibuka u Rwanda ruri muri East Africa hari umugani nkunda cyane w'igiswahili dawa ya moto ni moto moto ubwo ndumva nta kindi nakongera noneho ukivuga se watubwira kugira ngo umuntu azabashe kwitaba igikorwa cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi kizabera ni ukaso watubwira hasabwa iki ese umuntu azafata imodoka aze yinjire mu muri icyo gikorwa nta kindi bisaba ese niba hari icyo bisaba wakibwira abatwumva noneho kugira ngo hatazagira waba yahura n'ingorane zo kutabigeramo kandi yahageze Newcastle no mujyi ugendwa hari transport zose zishoboka hari indege hari train hari bus hari metro ni modoka amauto route arahari so igisabwa tunabasaba nuko muhagera kare yego amasaha jabo yari yabikomojeho Walk to remember izatangira saa saba. Ihuriro ni ahantu ndumva kuri sinzi niba turi bubashe cyangwa abo mu buhinga bw'ibyuma bari bubashe gushyiraho link wenda tukaberekaho bagutahurira ni ahitwa Monument ni mu mujyi hagati hanyuma tukaza walkinga kuva aho ngaho kugera aho sale iri hariho umuhango nyirizina uzabera icyo musabwa nuko hagera n'ikindi tubasaba no gutegura imitima yanyu yo kuri uwo munsi hanyuma tukaba tunakangurira abantu gukora registration tukuvuga ko utayikoze tutakwakira ariko uyikoze byatuma tukwakira neza kuko wazasanga umwanya wawe uteguye izina ryawe rihari n'ibintu bikwakira byose bigutegereje bitari kuza hakaba kavuyo ngo mushakira aho yicara ukuza wamaze kutumenyesha hakiri kare tuzi kwishi naho ibindi rwose turabategereje aratebu maybe nakongeraho gatoya unyemeye uko twabivuze muri wese aratumiriwe kubera bumvise ko na ba meya bazaba bahari na polisi y'igihugu irabizi ko ukuntu bizagenda wiyumva mu bunyarwanda uzi kuri ubunyarwanda uje kwibuka genocide yakorewe abatutsi muri 94 uje kwibuka wiyubaka usanga abandi banyarwanda ni karibu wafasha muri registration ya link kugira ngo ubone uko kwicaza ariko nabwo ari kuvuga ko utari register nabwo ari winjira nta gipangu nta amarembo arafunguye ni abanyarwanda bose n'umuntu wese wiyumva ko afite kwibuka ibyo twabayemo mu Rwanda kwibuka genocide yakorewe abatutsi it's open for everyone yeah so that's what I wanted to add okay noneho dusoza ndagira ngo murabona twari tumaze imyaka ibiri tukibuka imbonankubone turi hamwe ariko
iyo myaka ibiri y'icyo cyorezo yanadusizemo imvune mu buryo bwo kwiyubaka mu buryo bw'ibikorwa twajyaga duhuriramo nk'abanyarwanda ubu rero mbese bikaba ari cyo gikorwa tugiye guhuriramo nubwo bibabaje ko tugiye guhurira mu twibuka akaga abanyarwanda baguyemo igihe genocide yakorerwaga abatutsi muri 1994 none nk'umuyobozi uyobora abanyarwanda uyobora irihuriro ry'izindi association NAC gana jabonegera kubaze ubu hagiye gukurikiraho iki ni bibaye ubu mu kwa kane ariko se nyuma yaho nakurikiraho iki gahunda mufite ni iyi ne urakoze cyane Jide ni gihe ubu mu kwa kane turi muri igihe cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi muri 94 nkuko bivuze kwa gatanu kuzaza kwa gatandatu kwa karindwi kwa munane igihe gikomeza gitera imbere hari byinshi byitegurwa muri uyu mwaka cyane cyane ko nkuko bivuze tuve muri covid twari tumaze imyaka ibiri tutahuye mbona mubone so imigi itandukanye irimo irategura gahunda zitandukanye kugira ngo abanyarwanda bahure hari imigi za London n'ahandi hose abanyarwanda barahura basigaye bahura bakicara hamwe bakaganira bakibukanya cyane cyane n'iki gihe cya covid ikuntu byagenze ariko bareba kuntu tuzubaka ejo amakuru ni menshi aho ngaho twitegura ariko icyo navuga cyane cyane ntabwo ndi buvuge byinshi kubera uyu munsi cyane cyane ni umwe ariko turimo turaganira mu kwibuka gutegura iki igikorwa cyo kwibuka turi gukora hangahe kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe abatutsi numva yuko icyo navuga cyane cyane ni no gushishikariza cyane cyane abantu gukurikira amakuru atangwa hano hanze amakuru nyayo nk'iki kiganiro nk'iyi televiziyo igicaniro televiziyo ni imwe navuga nk'umuyoboro ugeza amakuru nyayo y'abanyarwanda batuye mu Bwongereza kuvuga mu kwa gatanu tuzagaruka hano mutwemereye kandi abizi ko mukunda gushaka mufitemo kuraje gushakisha amakuru mu muvuga amakuru njyayo kubaha nkaho mu Bwongereza tuzagaruka tubabwire gahunda mu kwa gatanu tubabwire gahunda mu kwa gatandatu uko twabivuze dufite na ma platforms zitandukanye from Twitter irahari Rwandans in UK hari Facebook hari nase na Instagram irahari amakuru yaboneka aho ngaho hose ariko turimo turitegura iminsi iri imbere twubaka ariko muri iki gihe focus cyangwa se imitima yacu ubu ngubu iri muri igihe cyo kwibuka kandi turashimira n'abayobozi bo muri Newcastle n'abantu bose muri Newcastle kwemera kwakira imbaga y'abanyarwanda ni benshi ntabwo tuzaza turi babiri batatu hazaza benshi ntabwo biba byoroshye no gutegura igikorwa bindi cyo ngicyo kugira ngo imihanda ifungwe abayobozi bajye mu muhanda nabo bashyigikira ibyo dukora cyangwa se bibuka nk'aba human being ntabwo baje kubera ko ari umuyobozi kubera ko ari mayor oya ni ukubera ko azi akababaro abanyarwanda twaciye university rectors nk'uko wavuze uriya wa Edinburgh ni kimwe ma universities zandi aba rectors n'aba leaders bumva ako kababaro twaciyemo kandi bagahagarara muri ya never again ntabwo bashaka kubizongera na hamwe bizaha so niyo mpamvu baza hariya kujya no bagire iriya walk to remember with us so ndashaka gushimira cyane cyane aba muri Newcastle kandi hanyuma akoze kutwakira Madame Alice hariho icyo urenzaho ubwira abatwumva ndabashimiye kuba bafashe umwanya cyangwa bari bufata umwanya wo kudukurikira cyane cyane tunashimira
igicaniro TV kuba yaduhaye uyu mwanya wo kuvuga ibyo turimo gutegura no kwibutsa abanyarwanda kudatega amatwi ibitabubaka akibuka yuko bibasenya kandi siyo ntego turi mu kwiyubaka twibuke tuniyubaka niyo ntego yacu bimwe mu bijyanye mu bitandukanye niyo ntego harimo no kumva makuru atakubaka tubyirinde dufite amakuru dufite inzira zihagije ziduha amakuru y'ukuri harimo ni igicaniro TV nakifite javu yabivuze ifite website ifite ibinyamakuru hari n'izindi radio na televiziyo zizewe twakagombye kumva turabashimira mwese dukunze kwambara imipira dukunze kuririmba indirimbo za Never Again turabivuga mu magambo kenshi ariko action ibikorwa nibyo bikenewe guceceka ntibizatuma Never Again iba Never Again nkuko tubishaka ariko presence yawe muri kwibuka cyangwa uburyo reaction zawe cyangwa ibikorwa byawe nibyo biba Never Again amagambo n'indirimbo duhora turirimba cyangwa amatishat twambara nibyo nakwibutsa abanyarwanda batwumva murakoze murakoze cyane abari bakurikira rero igicaniro TV mbashimire cyane kandi mwumvishe ko bagize bati mwese karibu Newcastle uwo munsi Bwana Jabo Butera bagira ngo ushimire byimazeyo kuba ufasha umwanya wawe ukaba waje gusobanurira abanyarwanda ibirebana n'umunsi wo kwibuka genocide yakorewe abatutsi mu 1994 Madame Alice umuntu uri mu mujyi icyo gikorwa kizaberamo nawe waduhaye umwanya wawe uza gusobanurira abanyarwanda uza gusobanurira abatuye muri iki gihugu cy'Ubwongereza ndetse n'abazadukurikira bose uko bizaba bimeze hanyuma kandi twanyuze no mu bivugwa muri iyi minsi murakoze rero nongere mbashimire cyane mwabaye bose indakemwa banyarwanda banyarwandakazi iki cyari gicaniro TV mugire ibihe byiza